uyu musirikare wa Amerika yaza gufatwa n'igisirikare cya Irani, bamwe bavuga ko imfungwa z'abanyepalestina zifitwe na Isiraheli nyinshi zari bufungurwe, bitewe n'uko si ubwa mbere byaba ahubwo n'ubwa kenshi bibaye. Iyo hafashwe umusirikare umwe wa Isiraheli agafatwa na Irani itegeka ko kugira ngo bagurane imbohe, niko navuga, hafungurwa benshi cyane b'abanyapalestina, nabo bakabaha uwo musirikari wa Isiraheli. Rero icyo ntabwo cyabaye, ariko Irani birashoboka ko ari cyo kintu cyari kiri gutuma inashaka uyu musirikari cyane, igashyiraho amaboko menshi yo kumushaka, ariko biza kurangira itamubonye. Ariko nubwo byarangiye itamubonye, yahaturikirije indege nyinshi cyane za Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Ibi ntabwo byigeze bishimisha Donald Trump, ahubwo byaramubabaje cyane, kubera ko Donald Trump yatangaje ko agiye gushyira irimbuka kuri Irani. Donald Trump yavuze ko agiye kurasa muri Irani bimwe bitigeze bibaho. Reka ngusuhuze kandi nkwifurize amahoro y'Imana wowe udukurikiye. Kuri wowe udukurikiye uri i Kigali mu Rwanda, ndagusuhuje. Wowe uri mu ntara zitandukanye, ndagusuhuje nawe. Wowe udukurikiye wumva Ikinyarwanda uri hanze y'igihugu, ndakwifuriza kumera neza. Icyo nagusaba ni ugukanda aho hasi handitse sabone cyangwa subscribe, ndetse na like, share, comment niba bishoboka, ubundi tukabana umunsi ku munsi. Nyemera rero uyu munsi twerekeze muri Middle East, aho nanone tugiye kwerekeza kuri Irani ndetse na Isiraheli. Bikomeje kuba ibindi, urugamba rurakomeye cyane, aho Irani ikomeje kohereza misile zayo, ikomeje kohereza amakrasta ndetse n'amasajiri, ni bombe ziturika zigaturikana ubukana. Murabizi cyane nk'iriya krasta ni bombe wohereza mu kirere runaka ari imwe, yagera mu kirere igafungukamo utundi twishi cyane, kandi natwo tukaza nka misile. Rero birakomeye cyane. Nyemerera rero uyu munsi twibande cyane kuri uriya mupilote watabawe na Amerika. Abenshi bari bazi neza ko wenda Irani ishobora kumufata kuko yari yaguye mu gihugu cya Irani. Rero twabagejeje iki kiganiro aho indege ya Irani, aho n'ubwirinzi, aho ubwirinzi bwa Irani bwari butangiye gukora ibikomeye cyane, buri gutanga icyizere cyiza kuri Irani. Ariko na n'ubu ntarirarenga. Gusa ikizwi nuko Irani yashyize hasi indege ya F-35 ya Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Ikimara kujya hasi, umupilote umwe yahise aburirwa irengero, ariko ntiyapfuye. Guhera ako kanya Irani itangira kumushakisha, ndetse ishyiraho n'amafaranga menshi y'umuntu ushobora kuzagira gute kuzamufata. Leta Zunze Ubumwe za Amerika rero nazo zishyiraho amafaranga, ndetse zinatangira kumushakisha. Icyatunguye benshi ndetse kikanabatangaza nuko bamwe na bamwe bari bazi ko ikirere cya Irani kirinzwe muri iyi minsi, basanze n'ubundi kikiri akayunguruzo, kubera ko Leta Zunze Ubumwe za Amerika zinjiye mu gihugu cya Irani, mu kirere cya Irani, zije gushakisha umupilote, nkaho zinjiye muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika n'ubundi ni nk'uyiwe. Rero ibyo byahise bishyiraho ikintu cy'ikibazo, cyangwa se byahise byerekana icyuho cya Irani ku bwirinzi ndetse no gukontorora ikirere. Iki kirere kiracyakontororwa rwose na Amerika, nta gushidikanya, kubera ko uburyo Amerika yinjiyemo, Donald Trump yavuze ko we yinjiye, abasirikari be binjiyemo muri Irani ari abasirikari benshi cyane, nubwo atavuze umubare. Murabizi ko
leta zunze ubumwe za Amerika zo zishyira imbere cyane kuba zatabara niyo yaba ari umusirikari umwe wayo, yaba ari muzima cyangwa yapfuye, ariko bagomba kumubona, bagatwara wenda umurambo ariko bakamubona. Rero icyo kintu cyarakozwe, ndetse iba operasiyo y'agatangaza. Abenshi babonaga ari nka filime, ariko ntabwo ari filime, ni ibyanyabyo. Rero byarakozwe cyane, biragenda bibyara n'umusaruro kuri Donald Trump, abasha gutabara umusirikare we. Ibi rero byahise bihereza isomo benshi. Uyu musirikare wa Amerika iyo aza gufatwa n'igisirikare cya Irani, bamwe bavuga ko imfungwa z'abanyepalestina zifitwe na Isiraheli nyinshi zari bufungurwe, bitewe n'uko si ubwa mbere byaba, ahubwo n'ubwa kenshi bibaye. Iyo hafashwe umusirikare umwe wa Isiraheli agafatwa na Irani itegeka ko kugira ngo bagurane imbohe, niko navuga, hafungurwa benshi cyane b'abanyapalestina, nabo bakabaha uwo musirikari wa Isiraheli. Rero icyo ntabwo cyabaye, ariko Irani birashoboka ko ari cyo kintu cyari kiri gutuma inashaka uyu musirikari cyane, igashyiraho amaboko menshi yo kumushaka, ariko biza kurangira itamubonye. Ariko nubwo byarangiye itamubonye, yahaturikirije indege nyinshi cyane za leta zunze ubumwe za Amerika. Ibi ntabwo byigeze bishimisha Donald Trump, ahubwo byaramubabaje cyane, kubera ko Donald Trump yatangaje ko agiye gushyira irimbuka kuri Irani. Donald Trump yavuze ko agiye kurasa muri Irani bimwe bitigeze bibaho, Irani idafungura umuhora wa Hormuz. Murabizi neza ko Hormuz niho hari gutuma ibi bikomoka kuri peteroli byiyongera, yaba essence, mazutu ndetse n'ibindi byinshi, bikazamura n'ibiciro haba hano mu Rwanda ndetse no muri Afurika. Rero ni ibintu bikomeye cyane kandi bikomeje gutera intuguno, ndetse bikomeje no kunaniza benshi cyane. Bamwe barakariye Amerika, abandi barakariye Iran, ariko barakariye Iran ntago bafite ishingiro cyane, kubera ko Amerika niyo yatangije ibi byose, niyo yashoje intambara kuri Iran, yo na Isiraheli yica Ayatollah Ali Khamenei ndetse n'abandi bayobozi. Murabizi ko ku itariki 28 ariho urugamba rwatangiye, mbibutsa ko rurimo rurasoza, rumaze ukwezi kurengaho indi minsi. Ntabwo rero ari ikintu cyoroshye, aho Iran ikomeje kurasa nayo, igeze kuri wave ya 100 ngire ngo nigeze, mbibutsa ko wave ubwo ni nk'umuvumba w'ibisasu runaka w'ibitero bya Iran, kuko ntabwo yohereza misiri imwe, yohereza nyinshi cyane, zikagenda zikabombarikana ngo no kubombarda Tel Aviv ndetse n'ahandi ku birindiro by'ingabo za Amerika biri hariya muri Middle East. Rero ni ibintu bisa naho birimo biragenda birenga uko twabitekerezaga, kuko twumvaga ko intambara ishobora kuzamara igihe gitoya. Abenshi ntabwo bari bazi ubuhanganye bwa Iran, bari bazi ko Amerika ishobora kuzagenda ikarasa muri Iran, ikashenga abazigahita ikuraho ubuyobozi, igahita ihindura ubuyobozi, ikabikora uko ishaka, igahita yimanukira. Ariko siko byagenze. Yahise isanga Iran aragafu kataraka imvugwa rimwe. Iran ifite missile city ikomeye cyane kandi ihishe ahantu kure. Leta zunze ubumwe za Amerika zagerageje gushaka uburyo zayituza cyangwa zayifata, biranga, ntago byakunze namba, ahubwo byarayinaniye. Donald Trump asa naho acanganyikiwe, atangira kuvuga ko Iran yayirashe ayishengabaje, ariko nangwa ntago twigeze tubona n'umunsi n'umwe Iran iraswaho iyo ntirase. Tugiye kurasa ku ngomero cyangwa se ku mashanyarazi cyangwa ku bindi bikorwa ingana zikora petrole, nayo ikavuga iti nanjye ndabarasa, kandi koko bikabibye. Yarasa, Israel yarasa na Iran ikarasa. Abantu ibihumbi n'ibihumbi bikomeje kugwa muri iyi ntambara, ndetse
ibikorwa remezo bikomeje kwangirika, yaba amazu, byaba ibiraro, byaba ibikorwa by'amashanyarazi bitanga umuriro, zaba inganda za peteroli ndetse n'ibindi byinshi. Rero iyi ntambara irimo iragira ingaruka zikomeye cyane ku bihugu bitoya, byaba ibyo muri Afurika ndetse n'ahandi, kubera ko ibihugu bitoya nta buryo bwo kwibikira ibikomoka kuri peteroli bifite, niyo byabika ariko iyo burya peteroli itava iwawe ndetse na gaze aba ari ikibazo gikomeye, dore ko gaze yaranazamutse cyane, aho yavuye ku nk'aka gaze gato kaguraga 21 nyiraho kageze kuri 29. Ni ibibazo bikomeye cyane. Rero ibyo byakubitanye n'ibyo bindi bikomoka kuri peteroli bya essence na mazutu, ingendo zitangira guhenda mu bihugu bitandukanye, si mu Rwanda gusa, bitewe nuko iyo essence yazamutse n'amazutu. Rero nabariya bakoresha imodoka z'amashanyarazi ndetse na moto n'ibindi, ntabwo nabyo byamanutse, ahubwo nabyo baboneyeho bazamuriraho, ariko nje numva bitari kuba ntago byari ngombwa ko bahita babizamura nabyo, kuko nta rwitwazo bo bafite, ariko nyine birumvikana. Iki kibazo cya Amerika ndetse na Israel na Iran, iyi ntambara iri kuba ni intambara irimo irakora ku bukungu cyane, ndetse ishobora no kuzaba intambara y'isi ya gatatu. Nibikomeza gutya ibihugu kandi nibirakara, bishobora kuzatera kirimbuzi twese tugashira, kubera ko ibi bihugu ni ibihugu birimo birakoresha ibisasu biremereye by'indengakamere. Ari Donald Trump afite kirimbuzi, ari Iran nayo ntabwo bavuga ko idafite kirimbuzi, kuko ifite Uburusiya, ifite Ubushinwa, ifite na Korea y'Amajyaruguru. Kwa Kim Jong Un murahazi ko hari ibisasu bikomeye cyane, aho ura mugabo Amerika yajya yitirira ngo ni bari misile, niba ari umwami wa misile, ngo ni umugabo w'ibisasa, ariko ntago ari nyibivuze, ni Donald Trump bivuga. Rero uriya we yavuze ko iyo ukoze misile ntibashe itabasha kugeza muri Amerika, uramutse uyirashe waba umutwe cyaba igisasu cya misile, ngo ntabwo uba wakoze misile rwose, nta kintu bimaze. Rero we avuga ko misile ze zose azikora yabanje gupima ko zishobora kugeza mu mijyi ya Amerika hose, ngo umunsi umwe Amerika izamurakaza azahita ayirimbura yose. Rero ni ikintu we gikomeye cyane, kandi ni inshuti ya Iran cyane. Iran rero nayo ntabwo yiyoroheje, kubera ko ibintu byayo irabyikorera. Ejo bundi twaganiriye turebera hamwe ubushobozi bwa Iran, irimo iravuga ngo twakoze ubwirinzi bushya bwiza ariko bwahanuye iriya F-35, ati ubu bwirinzi bwakozwe n'abahungu bacu n'abana bacu twirereye n'abanya-Iran. Rero ntabwo guhangana n'umuntu ufite uruganda, ufite buri kimwe cyose hafi aho ngaho, kandi bikorwa n'abanyagihugu, wowe uri butanga amasoko, urumva urimo uradepansa byinshi cyane. Kandi Iran ifite uranium nyinshi, ifite numva yari ifite ibiro 450 gire ngo ya. Rero iki ni ikintu gishobora gutuma isi ijya mu byago, ishobora kuzashyira isi mu byago bigakomera cyane. Rero ni ugusenga, ariko nanone reka twige uburyo twakwikura muri ibi bibazo, cyangwa se byagabanuka. Twego ubwacu dushobora kwihangira zaba inganda zikora gaze, uretse ko numvise ko gaze yo mu Rwanda iriya yo mu kiyaga cya Kivu ishobora kuboneka muri 2028, kandi naho ntigere ku baturage bose, ikabanza mu bigo binini bya gisirikare, iby'amashuri, abakoresha gaze nyinshi. Rero biracyari ibibazo bikomeye cyane, ariko no kwihangana nta kundi, gusa no kwikomeza, kuko nta kundi twabigenza. Nyemerera rero nsoreza aha, nshimire warudukurikiye, nakagaruka. Caca, Imana ibarinde.